Yes, reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze inshuti bakunzi ba Gospel TV aho muherereye hose hatandukanye ku migabane y'isi itandukanye turabasuhuje kandi tubaha ikaze muri iki kiganiro tugiye kuganira umwanya utari muremure cyane ariko tubasaba kugira ngo tubane muri iki kiganiro nk'uko mubibona imbere za screen zanyu turi kumwe n'umusore ukiri mutoya n'umutumirwa wadusuye hano muri studio za Gospel TV araza kutwibwira abatamuzi baraza kumumenya ndizera ko hari n'abandi bashobora kuba bamuzi mushobora kuza kugira ibyo mumusobanukirwaho mu buryo bwimbitse rero mwese aho muherereye tubahaye ikaze kugira ngo tubane muri iki kiganiro ni ikiganiro cya Gospel TV kuri kamera turi kumwe na musore umukameramani wacu yitwa Jean de Dieu nawe tumuhaye ikaze rero reka dutangire duha ikaze umutumirwa wadusuye tuguha ikaze muri studio za Gospel TV murakoze cyane yes watangira utwibwira kubatakuzi kugira ngo dukorane ikiganiro n'abantu babashije kukumenya bose murakoze wakwiyegereza mu mikoro amazina banyita Alexi ndi umusita w'umunyabungo tutuye hano muri Kenya Nairobi Githurai Alexi yes amazina nayo ngayo Alexi ni umusore cyangwa ni umugabo wubatswe ufite umugore n'abana ndacara umusore ndacara ingaragu mwene w'abanyarwanda okay Alexi ni muntu ki mu buzima busanzwe Alexi ni umuntu ukora iki mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe ni mba mu bintu wenda nabyita mu muziki ya ni mu muziki ni mba nyine ni bwo buzima busanzwe mara urumunya muziki umunya muziki muyihe kategori muziki urimo ama departement menshi mu buryo bwo gucuranga piano na gitari gucuranga piano na gitari by'umwihariko ni iyihe instrument ukunze gukoresha cyane muri izo zombi zose ndazikoresha kwenda cyane ni piano piano niyo nkoresha cyane okay ndizera ko abatamuzi mubashije kumusobanukirwaho Alexi ni umucuranzi ni umunyamuziki ucuranga instrument zirimo piano ndetse na gitari. Gitari ucuranga iyihe? Urumbaziste, urumusoliste, urumu acoustic? Ni acoustic yonyine. Ucuranga acoustic. Yeah. Yes. Rero iyi channel ya Gospel TV ni y'abanyamuziki. Niyo mpamvu twabateguriye uyu mutumirwa w'umunyamuziki kugira ngo abashe kugira byinshi adusangiza muri kariyeri ye. Rero Alexi instrument ni nyinshi mu muziki kuki wahisemo piano na gitari? Ni nyinshi ariko biterwa hari izo umuntu abakunda. Uri yanjye wenda nakunze ni nka piano niyo nakunze cyane na gitari acoustic. Ya nizo nahisemo gucuranga. Okay. Hari amafaranga bibamo se umuziki umuziki ubamo amafaranga ariko ubanza gushora kugira ngo ubone umusaruro warabyize gucuranga warabyize wize music anarize nubwo ntize wenda ngo ngere kure ntabwo narize okay Alexi muramwumvishije ni umupianiste akaba n'umucuranzi wa gitari akostike. Noneho rero reka tureke akostike kuko watubwiye ko utanayikora cyane by'umwihariko ukunze kwibanda kuri piano. Turashaka ko utuganiriza ku rugendo rwawe kuva watangira kwiga gucuranga utubwire ukuntu wabyumvise utubwire ukuntu wabyumvishijemo ariko iyo umuntu akunda ikintu ushobora no gufata imeza ukayihindura piano ukiri kwiga ukiri kubyiyumvamo rero utubwire ukuntu wabyumvishijemo utubwire aho watangiriye
ndetse kugira ngo byibuze ubugeze ku rwego uriho ubu nyine utubwire inzira waciyemo. Okay, murakoze. Urugendo rw'umuziki, urugendo rw'umuziki ni runini. Ni runini rusaba kwihangana. Ni karumwe rw'abanyisiraeli. Abisiraeli baja muri Kanani ndagira ngo. Urugendo rw'umuziki uko rwatangiye natangiye 2019. Ninkabwo natangiye piano, nikabwo natangiye kuyikunda. Nyiyumvamo niho navuga ko nahise ntangira kwiga kugeza uyu munsi wa none. Utaratangira kwiga warabikundaga? Bitangira ibyiyumvamo noneho ugatifata umwanzuro wo kwiga. Hari abacuranzi wabonaga bari gucuranga ukumva wifuje kuba nka neza cyane. Abacuranzi benshi nk'abandi amfite byatangiriye nkano muri Kenya. Muri Kenya niho natangiye kwiyumvamo piano. Abacuranzi nasanze bacuranga yari Nzabakiza. Nzabakiza niwe mucuranzi nasanze ucuranga hano muri Kenya, ni nkabo bavuzaga nyine cyane. Niwe nifuzaga kubanga nawe, ni nawe wanyigishije. Numvaga nabonaga leva ariho kumva nanje naba nkawe. Ako Nzabakiza ashobora kuba yarigishije abana benshi, kuko Nzabakiza yigishije benshi cyane hano muri Kenya. Yes, reka tumushimire Nzabakiza aherereye hose, kubera ko yabaye base yo gufasha abana benshi bari gucuranga muri iki gihe. Kubera ko abenshi niwe bagiye bakurira mu ntoki ziwe, araberekera ubu ngubu ni abacuranzi bafatika. Mu rugendo rwo kwiga, ni izihe mbogamizi wahuriyemo nazo? Hari ukuntu sinzi wenda nimba warigaga wenda n'ishuri risanzwe, hari ukuntu ababyeyi iyo udakomeje ishuri ugashaka kubivanga n'ibindi bahita kuvuga ngo ubwo ni uburara, bitewe wenda n'imyumvire y'ubwoko bwacu. Wowe ni izihe mbogamizi wahuriyemo nazo mu kwiga? Imbogamizi navuga ko nabikunze nta faranga nari mfite icyo gihe. Kandi wenda nari ndi no kwiga mbikunda noneho ndafite ubushobozi bwo kwishura abanyigisha. Noneho n'ishuri kugeza ubwo nabiretse. Mbwira ababyeyi nibiki ibyo baruvuze ngo ababyeyi uvuga ko nkeneye kwiga piano ntibabyakira. Kuko ababyeyi ubundi baba babona usa n'utaye umurongo. Wenda kuri bo baba babona kuja kwiga sentu ugati ishuri nibiki bizasa nk'ibagoye. Ariko njewe nahise ko mpita wenda mbireka buri icyo umuntu akunda. Ugomba gutanga ibitambo. Navuga ko ni igitambo kugira ngo ugere kuri icyo wifuza. Yani nk'izo mbogamizi ababyeyi nabo baba babibona ukundi kuntu nyine, ariko kubera ko wowe biterwa n'ikintu ushaka ya ugahitamo gusiga bimwe ugakomeza kwiga. Amafaranga yasabwaga wayishatsemo? Amafaranga ni ukuvuga ngo amafaranga nayishatsemo, ababyeyi ishuri byari bimaze gusa n'ibindi. Amafaranga nyisha nkora uko nshoboye kose kugira ngo nige. Okay, muri kumva uko byagenze urugendo rwe. Yes, hanyuma uriga ubumucuranzi? Ndiga ubumucuranzi kabisa. Urangije byibuze kuvuga ngo hari ubumenyi runako ubonye kuri senti. Hari akazi wese ubona? Akazi ni ukuvuga ngo kwiga, iyo urangije kwiga haba hari nk'ikindi wenda kugira ngo abantu baguhabwe. Ibyo nabyo ni nk'irindi shuri. Nabyo ugenda ubishakisha kugira ngo ntiwarangiza kwiga ku kanya ngo uhite ubona akazi. Kuko wenda abantu baba batakuzi, wenda uwigiraga
ahandi ku ishuri kugira ngo performinge kuri stage baguhabwe ni irindi shuri naryo nabyo byafashe igihe kinini kugira ngo abantu baduhabwe. Okay, mu bwoko bwacu iyo utazi gucuranga igisirimba ntaguhura umucuranzi kandi ndakeka ko ni mu bwoko bwacu wigiye gucuranga kandi ni nabo wacurangiraga. Nabo nacurangiraga. Wiga gucuranga niki wibanzeho cyane mu gucuranga? Niga gucuranga ni umukunga nibanze navuga ko nibanze ku mukunga cyane kuko nigiye mu bwoko bwacu niho nigiye urumva mu bwoko bwacu wenda nk'umuziki usa n'ufashe runini ni umukunga ni nkaho nibanzeho. Ni irihe kanisa rya mbere wacurangiye? Kanisa nacuranzemo ni IPC riyobowe nande? Ryari riyobowe na Reverend Habimana. Ndakeka ibyo kanisa nacuranzemo mbere. Ubonye akazi? Icyo gihe bampaga 3,000. Wahembwaga 3,000 ku kwezi? 3,000 ku kwezi. Hari ryari? Hari ni ukuvuga ngo nize 2019 wenda n'umunani nkabwo natangiye kwiga 2019 ntangiye kugenda nzamuka gato ni nkabwo nahise mbona akazi. Ayo mafaranga uyahembwe ababyeyi ibo ni gute babyakiriye bitewe n'ukuntu batabyumvaga mbere? Maze kuyabona ayo mafaranga ni nkabwo wenda bahise babona ko bya bintu bisa n'ibigize bisa n'ibifite agaciro nicyo gihe ga nabo batangira kugushyigikira. Batangira kunshigikira badushyiramo imbaraga. Okay, ni hehe hantu hambere wacuranze ukabona urakonvetse ukabona abantu kabisa barishimye wazamuye amarangamutima y'abantu ndetse hari na public nini? Ahantu nacuranze mbere hari muri Jerusalem. Jerusalem niho nacuranze. Icyo gihe umucuranzi wabo ntiyari ahari. Yari ahari noneho ninjye wari uhari. Sinzi nimba impamvu abantu byagize babaye nk'abafashwa wenda wasanga ari uko nza nibaze nimba ari uko umucuranzi wabo atari ahari kuko igihe cyose yabaga ahari sinacurangaga ngo bafashe bankuraho akajaho. Ariko icyo gihe ntiyari ahari ndacuranganye niba bampa amafaranga 700 yo kugenda baguferesita baferesita ngo ncuranze neza. Icyo gihe nahise numva kabisa hari akantu ukomojeho ngo waracurangaga umucuranzi wabo bari bakagukuraho ikintu cyo gukurana kuri piano nakunze kugenda nkibona cyane mu bwoko bwacu umucuranzi akaba ari gucuranga barangiza abari gucurangira ngo reka ngo uyu nawe ngamwakire kandi uri gucuranga atababwiye ko yarushe. Izo ni imbogamizi abacuranzi bahura nazo cyangwa nta kibazo abacuranzi babigiraho? Izo ni imbogamizi zinakomeye. Imbogamizi zinakomeye cyane cyane abacuranzi tugenda duhura nazo. Ubona byafekta iki kuri kariyeri y'umucuranzi bakuyeho? Icya mbere nubwo wenda ugukuyeho ataza abifata nk'ikintu gikomeye kuri twe twavuga abacuranzi biba bisa nk'ikintu gikomeye ukundi kuntu kuko muri public y'abantu abantu bicaye bari uri gucuranga umuntu akavuga akitokeza akavuga ati va kuri sentu yajeho n'ibintu bidasa neza tibisa neza umuntu ari we wese ubimukoze nawe tibyamugwa neza. Ese si kimwe n'uko umuntu yohagarikira barangiza bakamwicaza ngo icara uriya azahagarikire? Oyeye ibyo se byonabaho ntaho ndabona bakuru umuhagarikizi wahagarikiye ngo bamwake gahunda bambwira ati ngo igera yayobore ntaho ndabibona kabisa. Niyo mpamvu rero n'umucuranzi kuko ntanubu wamuhaye gahunda usibye Revera
wamufashe acurangira iryo kanisa ni kandi ari nigiye bagukora mu kanisa ryanyu bagashiraho ryanyu nono kandi avuye ahandi ni bintu biba bigeze ni bintu biba bidasa neza yes izo ni imbogamizi abacuranzi bakunze guhura nazo watubwiye ko ucuranga igisirimba yancuranga igisirimba igisirimba nukuvuga ngo uko imyaka igenda yiyongera cyangwa uko iterambere rigenda riza ibintu byinshi birahinduka bigenda bizamo ama creativity ndetse n'umuziki ndetse umuziki igisirimba harabari benshi bawupinga ngo si umuziki ako se si umuziki igisirimba ni umuziki ni umuziki ni kubonkibi nkundi muziki ya ni umuziki usibyo kugisirimba ari kacha yabandi bantu wenda ariko nabo ni umuziki kuri page yes hanyuma mwiterambere rigenda riza kwisi n'igisirimba cyagiye kizana iterambere ryacu ukuvuga ngo twakuze dusanga hari tugikura twasanze abantu bajya byina amadisketi bukeye amadisketi avaho batangira gucuranga melodi nyine y'icyo gihe kugeza ubu ngubu hagiye hazamo ibindi bintu byinshi by'incurango zitandukanye hiyongeramo ikintu basigaye bita ngo ni padi mu minsi ishize nabonye Dr. Beya ayicamba cyane avuga ko umucuranzi uri gucuranga padi nta kintu aba ari gukora kubera ko ngo aretse gucuranga ya padi yakomeza ikicuranga uremeranya na Beya ku rwanje ruhande rimwe bisa n'ibyumvikana urundi ruhande wenda ni TV tibyumvikana ukundi nkuko wari wivuze igisirimba cyagiye caguka kigenda kizana ibindi bintu bishasha tugeze kuri ibyo ngibyo nk'icyo gihe bacurangaga disketi urumva ni nkabyo byari bigezweho n'ubu ngubu rero umunsi wa none nibyo bigezweho kuko muri piano hari ibintu byinshi hari byinshi tutaramenya birimo niyo mpamvu tugomba kugendana n'iterambere niko nabivuga ariko Beya wowe kuri wowe umufata nk'umucuranzi umeze gute Beya kuri njyewe ni umucuranzi mukuru ni mwarimu wacu ni wowe watangiye igisirimba urumva ni mwarimu kuri njye ni mwarimu hanyuma rero nimba mumwemera nka mwarimu ni ibyo ababujije mugomba kubireka nimba koko mwemera ko ari umwarimu wanyu kuko bikunze kugaragara nk'aho atemera ibyo abandi bacuranzi bakoze ni ukuvuga ngo umucuranzi udakoze nk'uko we akora yifuza uwo mucuranzi Beya bikunze kugaragara muri media nk'aho atamwemera atanamushyigikiye icyo cyo ukibona gute icyo ngicyo ni ukuvuga ngo Beya turamwemera ni mwarimu ariko nkanje kuri nje ni mwarimu ariko Beya si mwarimu tena kuko nta kintu yanyigishije icyo ni icya mbere nubwo icyo gihe nize yacurangaga yaravuzaga ibyo yavuze nkaja kubikopera ku ruhande ni mwarimu pe ariko tena umuntu wagufasha akagukubita intoki akakubwira ngo zihindure gutyo zigire gutya ni nkawe mwarimu usa ukomeye ku rundi ruhande kurusha Beya so Beya nje ubwanje nicaye iyo nicaye kuri sendi nga creating ikintu kuwo wicaga creating a pad yaricaye arashakisha arayivumbura arayicuranga amari kuyicuranga Beya sinavuga wenda ngo ni ukuyicamba arimo azayicamba kandi wenda iryoheye
abandi nubwo ngo bese uwo wamwigishije uwo wayivumbuye agomba kuyicuranga ijana ku ijana kuko aja kuyivumbura Beyonce yarahari so Beyonce ntitwocuranga ibyo akeneye yani ntitwomugenderaho kuko si we watwigishije nimba uwo yaravumbuye padi ntiyoroka kuyicuranga ngo Bea yavuze kandi Bea ko atayivumbuye se iyo aza kuyivumbura wenda nibwo yari kuvuga tukayireka ariko uwo wayivumbuye nayicurange mukivi ari we wayivumbuye ya so Bea ntitwomugenderaho Yes, turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Hano muri Kenya hari abacuranzi benshi. Kandi mwese urebye incurango ni imwe. Ese biva kuki kugira ngo usanga ahantu hose usangire kanisa usige mu mucuranzi nugera muri iri ngi rusanga ibyo ari gucuranga neza ugire ngo batebe bya bindi babizanyaho biva kuki ikintu mbona bivaho turiganana turiganana sinzi nimba ibyo guhishurirwa byaravuze kuko muri iki gihe usigasanga twiganana niyo padu uvuze usiga umwe hayivuze ino wagaririye ugasanga undi karayivuze sinzi sindamenya naje twatuvugana ninja kuri senti ndacuranga ibyundi yacuranze gusa wenda abacuranzi twishakemo creativity duhindure kugira ngo tuba ku bwami bw'Imana ni nkande mucuranzi uri kukonveka muri no minsi mugisirimba nje kugwanje ruhande mucuranzi Stirnibeya ni kuko niwe uzunkomvenga n'abandi bose turi kimwe yes urumva ko Bea afite umwihariko muri music mu muziki uri classical ninde mucuranzi w'umunyamurenge ujye wigiraho ubona ari ku rwego wifuza kuba wageraho mucuranzi uwo muziki na waruvuze narawize gusa umucuranzi wenda nkunda ni Ben Ben ndagangura muzi umuri gisubizo Ben yes nuko nguko bimeze hanyuma tugana ku musozo hari abana benshi usanga bari kwiga gucuranga nukuvuga ngo abacuranzi bahari muri iyi minsi usanga abaririmbyi biramanta ngo ntago babacurangira ufite ntago babasha gucuranga ikorari baragenda bakirundurira mu gisirimba ugasanga umucuranzi bamuha indirimbo ya korari ikamunanira byo ubona biterwa n'iki bituruka kuki nabyo ibyo ngibyo nabyo wenda si byiza gutangira gucuranga ukiga igisirimba baguhereza indirimbo korari igiye kuririmba ugasanga unaniwe kuyivuza ibyo nabyo si byiza kuko uwiswe umucuranzi ubundi ni umuntu ucuranga instrument tuvuge piano niba gushira hariya baguhaye indirimbo icurange niba waja mu gisirimbo nacyo ukivuze ya ninkabyo byiza kuko kuvuga ngo uzi gisirimba ngo indirimbo ngo ntazuzi kandi witwa kuri umucuranzi since tibifite fact nabyo tibisa neza ukundi kuntu so tugomba kujyana n'igihe tuvuze gisirimba tuvuze n'indirimbo yes nubwo ubutumwa wagenera abacuranzi bose muri rusange abacuranzi cyane cyane abimikunga bagenzi banje abacuranzi bacuranga umukunga ikintu cya mbere isi uko yari tujana kiragenda ihindagurika naho tuba twisanga rimwe na rimwe uzuhisanga utazi kuhisanze so ikintu tuve mu gisirimba tuve kuvuga ngo
ngo ducuranze igisirimba gusa dushakishe n'ibindi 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 biri hejuru y'igisirimba nabyo tubimenye byose tubimenye tubicurange twige tujane no ku isi hayitujane apana kuvuga ngo ni igisirimba gusa kuko none si igisirimba kanje uri hano muri Kenya umunyakenya nampamagara gucuranga sinzojana biti y'igisirimba ngo ngiye kumucurangira ngomba kugenda nzibyo akeneye kumucurangira nashikayo nkabicuranga so namwe aho ngaho muri twige tumenye injyana zose niko nabivuga muziki yes hari abana bafite impano cyangwa bakunze umuziki ariko bakiri batoya bashaka kubyiga ababyeyi babo bakabibera imbogamizi bashaka ko biga amashuri asanzwe nuwe butumwa wagenera ababyeyi bafite abana bafite izo mpano biyumvamo umuziki ubutumwa bwanjye nk'umwana iyo akeneye ikintu uzukimuha kuko wenda ntubuzi ko ari nacyo kizamukiza ubundi umuntu agira atarayiwe umwana nimba yiyumvishamo umuziki so wenda mu kubanyamurenge ntidufite ubushobozi bwenda bwo kumujana mu kigo ngo yige ibiki ariko bafite ubushobozi umwana nimba yiyumvishamo umuziki mujane yiga umuziki kuko niwe wakunze ni umujana mu ishuri ngo aje kwiga imibare atari yakeneye na n'ahandi urimo wica umwanya so ubaye ufite ubushobozi umwana ukamenya icyo yakunze kimushiremo yani kiba ubuzima yes arakoze cyane Alexi ubashije kutuganiriza ku rugendo rwe rw'umuziki turagushimiye ko witabye ubutumire bwacu kandi turizera ko nitwongera no kugukenera tuzongera tukakubona kandi wakoze cyane rero nshuti bakunzi ba Gospel TV mutwemerere dusoreze hano iki kiganiro cyo nakagaruka abatumirwa ni benshi mukomeze mudukurikirane ujye kuri YouTube yawe ujye aho bashakira wandikemo Gospel TV nurangiza ukore subscribe ndetse nuryoherwa n'ibyo usangaho ubisangize n'abandi kugira ngo babashe kugerwaho n'ibyiza bategurirwa na Gospel TV. Murakoze cyane mwese turabashimiye kandi mukomeze mugubwe neza ibihe byiza.